Hello, it's me your motari, ni motari wanyu. Ahangaha ndi ni ku biro bya Spiro i Remera. Bimwe mu byo bakora hano rero, batangira serivisi nyinshi zitandukanye, ariko kimwe mu byo bakora ni uko ariho uza kugurira moto yawe, ubwo ngubwo bakaba bagufasha, bakagusobanurira, bakakwereka n'amoko ya moto bafite. Ubu ngubu rero twahageze, tugiye gukorana n'umukozi waho kugira ngo atwereke zimwe muri moto bafite, ndetse cyangwa se amoko ya moto barimo baragurisha hano. Yes. Reka tumuhe umwanya rero adusobanurire. Yes. Murakoze cyane. Dufite moto, dufite amoko abiri. Dufite Econ M1, ariyo yiyi uri kureba, biba byanditseho ngibi hano. M1 biba byanditse. M1, tukagira na Econ M2 M2. cyangwa se Econ M2. Nayo biba byanditseho inyuma. Hano inyuma birahari. Yes, M2. Yes. Itandukaniro ryazo rero ni imiterere yazo, uburyo zigaragara. Nimba uri kureba neza, urareba uburyo iyi moto igaragara. Ingana nuko. Uburyo ingana itandukanye n'uburyo M1 ingana. Ariko zose igiciro cyazo zose ni kimwe.